yavuze ko bari mu dutsiko. No, ibyo ni ibyaha. Dutsiko ni ibyaha, ntabwo ari politike. Politike y'udutsiko se mu Rwanda. Politike y'udutsiko mu Rwanda, ibyo ni ibyaha. Ibyo ni ibyaha, ntabwo ari nta nubwo ariko yavuze. Yavuze ngo bari mu dutsiko. Ntabwo ariko yavuze utaza gutuma mukinira nabi nyakubahwa dokiteri. Ntabwo yavuze politike y'udutsiko, yavuze ko bari gukora ibyaha byo kurema udutsiko. Yavuze ikintu cyitwa big inage. None hashize iminsi mingahe off mic iki kintu nakikubwiye inshuro zingahe? Off mic, off mic. Urahamya ko wakivuze, wakimbwiye off mic? Ni njye ubikubwiye. Niba bikoze icyaha uhamagara abo muri Bible nziko badukurikira. Off mic, reka twivire ubuvugizi wa Bible ariko katwimira ubuvugizi wa Bible. Nucumuze mbabari, reka undoreri. Sebi ndakurorereye, ndakurorereye. Go na Godfather na Jihadi n'abandi bantu bari hamwe udutsiko, hari ukuntu bagiye birema mu dutsiko tumwe dushyigikira abandi. Byatangiye tubona nka showbiz nk'ukundi, nk'uko showbiz ziriho, ariko tuza kubona ko biri kugenda bifata indi ntera, aho batangiye kuzanamo amagambo ubona aganisha ku byaha, aganisha gukura amacakubiri, aganisha ku ngengabitekerezo, aganisha amagambo atuma abandi bashobora kwanga abandi, ashobora gutuma bamwe bashyamirana n'abandi. Icyo rero ubwo nibwo twabyinjiyemo gukurikira social media, bwo turazikurikira kuko ni iyindi si ikorerwamo ibyaha, ishobora gukorerwamo ibyaha kimwe nk'uko turi muri iyi si monde physique. Iriya rero ni iyindi si nayo ishobora gukorerwamo ibyaha, turayikurikirana. Gusa nk'umwihariko kuri icyo kirego cya icyo kibazo cya Yago na Godfather na Jihad, Yago yarahamagawe arabazwa. Yabanje guhamagarwa mbere, hari ibyaha yarezwemo n'umuntu wamukangishaga, yakangishaga gusebya. Yego. Ku bijyanye n'amashusho y'ubwambure bwe, Yago yamukangishaga ko ashobora gushyira hanze ku mbuga nkoranyambaga. Amaze guhamagarwa icyo gihe yarabashishwe, iperereza ryakorwa, ibimenyetso biregeramo, kuko n'uwaregaga nawe hari uburyo wabonagamo adatangamo ibimenyetso. Hariya abantu barega bashaka ngo RIB ngo ibakangire umuntu urega, kandi twebwe ntabwo nk'urwego nka RIB ntabwo ari ibintu byo gukanga. Niba ari icyaha kirakurikiranwa. Kuza kubwira urwego waje kurega urangiza ngo ukagire ibimenyetso bimwe wanga gutanga, ngo kugira ibintu byo gushaka ngo urwego barugire rujye rubakangira abantu, ntabwo ari byo. Yarahamagawe arabazwa arakurikiranwa, ibimenyetso birashakwa, ndetse muri ya process nabwo yo gushaka bya bimenyetso, Yago yongera gushyira video hanze. Video yarimo amagambo wumva arimo amacakubiri, aganisha ku macakubiri n'ivangura. Yego. Arabazwa arakurikiranwa, ariko yakurikiranwa ari hanze. Muri cya gihe rero ibimenyetso byegeranywaga, nibwo twagiye kumva nawe aravuze ngo yarahunze. Ibyo rero kuba bikurikiranwa, turabikurikirana, kandi nta muntu utanga ikirego muri RIB ngo kireke gukurikiranwa. Aragitanga kigakurikiranwa, hari ibyo dusanga bidafatika, hari n'ibyo dusanga bifatika, hari ibyo dusanga ari mbonezamubano, hari n'ibyo dusanga biri kriminal. Ibyo bigakurikiranwa mu nzira nyine n'ubundi isanzwe ibyaha bikurikiranwamo. Yago ahunze rero yaragikurikiranwa cyangwa iperereza ku byo kuri ibyo ngibyo ryari ryararangiye? Ahunze yaragikurikiranwa, nibyo, kuko abonye ko atangiye kubazwa ku byaha biremereye nka biriya by'ivangura yavuze, yahise agenda. Gusa ikigaragara ni uko aho ari ubona ko yagumye gukora ibindi biganiro nabyo ubona biganisha ku byaha. Icyo namubwira, namwibutsa hamwe n'abandi bose bumva ko bari hanze y'u Rwanda se, cyangwa se bumva ko amazina yabo bayahisha kuko bose babakoresha, n'iryo Yago ntabwo ari ryo zina rye. Yego. Ubwo Godfather ntabwo ari ryo zina rye, ariko amazina yabo bose arazwi. So abo bose icyo nababwira, aho waba uri hose bibuke ko ukuboko k'ubutabera ntaho kutagera,
ntaho kutagera ntabwo byabuza ko bakurikirana nibitonde rero kuvuga ngo avuye hano hari byo yarakoze ageze hari hari ibindi atangiye gutangaza n'ubundi bigaragaza neza ko ibyo yakoraga ari byaha inama namugira nuko yajya mu nzira nziza agakora showbiz neza akayikora mu buryo bwungura bumwungura bumuteza imbere ariko akirinda kwigira urubuga rwo kwibasira rwo gukoramo ibyaha kuri amacakubiri amagambo y'urwango hate speech ibyo ngibyo sibye nayo n'abandi bose turabihanangiriza social media ntabwo ari urubuga rwo gukoramo ibyaha ibi bintu bya showbiz rero bisa nkaho byabaye ndabona yarabaye ahantu ho mu mafuti ngo bakoreramo amafuti abantu bamwe ngira ngo rero icyo nababwira nta muntu n'umwe uregera ribe ngo ntibikurikiranwe birakurikiranwa ariko bikurikiranwa mu buryo bw'ubunyamwuga RIB ibonamo ko igikorwa iki n'iki kigize icyaha cyangwa se ntigize icyaha Dr. Yago yarakurikiranwe ibihe byaha cyangwa aracyakurikiranwe ibihe byaha ubu ngubu ntabwo yaragikorwaho iperereza ariko ubwa mbere yarakurikiranweho icyaha cyo gukwirakwiza gukangisha gusebya umuntu akoresha amafoto y'ubwambure bwe ubu rero iperereza ryari rigikorwa kuri biriya ashobora kubakekwaho bijyanye n'ibyaha byo gukura ivangura acakubiri yego yago ariko nawe aravuga ati ngewe mpunze agatsiko k'abantu bankoreye iyicarubozo mu gihe cy'imyaka ine yaba yarigeze abaregera nimukurikirane abavuga muri ako gatsiko kuko arabavuga no mu biganiro nabo ba jihad icyo ikintu kimwe navuga turatandukanya gutanga ikirego no kujya muri social media ukavuga akababaro kawe ukavuga ibikubabaje hari bamwe bavuga ko ari terapi bari kwikorera ariko nubwo waba wikorera terapi iyo ukuvuga akababaro kawe ntabwo wagombye kuba ukora terapi ukora ibindi byaha gusa itariki 14 mu kwezi kwa gatatu umwaka wa 2022 twakira ikirego cya Nyarwaya Innocent ari we yago arega uzaba kiriho Cyprien ari we Jihad mwene Rubayiza amurega ko yashyize video ikubiyemo amashusho kuri account ye ya Instagram iyo video ngo ikaba imuharabika kandi imubuza amahwemo ari yago urega jihad yego ikirego cyarakurikiranwa dosiye yoherezwa mu bushinjacyaha ubwo rero sinza ko gatsiko avuga kariko asa gatsiko avuga kuki atareze ataregiye urwego akavuga ko gatsiko arega ntabwo ariko umwe mu bagize ko gatsiko ni jihad numwe ariko akurikiwe nkawe cyaha nike agatsiko ravuga niba agatsiko kagizwe n'umuntu umwe byo ntazi gusa iyo aza kuba hari ikirego abona gifatika nawe yari kugitanga kandi urwego ntabwo rutoranya kandi kuba umuntu umwe ari gukurikiranwa ku cyaha iki ngiki ntibivuga ko nawe akosherejwe atarega yego iyo ni principe iha ushobora kuba hari cyaha ukurikiranwa ariko nawe ukaba hari ikindi wakorewe ibyo rero nawe urarega yego hari urundi rutonde ejo nakurikiranye ikiganiro cya yago ni nabwo bwa mbere nari mfashe amasaha abiri ndi gukurikirana bino bintu wa mugani wawe ndakireba cyose ariko numva yavuzemo amazina menshi harimo Sabe harimo M Irene harimo abitwa ba Rocky harimo abo ba Jihad harimo ba DJ Brian ngira ngo ako ngako niko kubira hamwe akita agatsiko abo ngabo bandi ukuyemo Jihad nicyo kirego yatanze bo hari ibirego byabo mwagiye mwakira bifitanye isano n'ibyo inyarwaya yavugaga muri kiriya kiganiro oya ibirego abo bamwe muri abo ngabo bavuze bagiye bakurikiranwa ni ibirego byabo bitandukanye bidafite aho bihuriye n'ibya yago kuko Brian na Jihad bigeze gukurikiranwaho nabo icyaha cyo gukangisha gusebanya bakoresheje amafoto y'ubwambure bw'umuntu ibyo ntaho bihuriye n'ibya yago uko rero ubivuze iyo aza kuvuga ati aba bantu baranzonze ni nk'uko nawe afite akandi gatsiko nta kujya wumva avuga ngo big energy ibyo rero ibyo nibyo bya bintu byo muri social media ni amafoto yo muri social media tubwira abantu ko batari bakwiriye kwica showbiz ubundi twari tuzi ko ibereyeho imyidagaduro
none isigaye yarabaye urubuga rw'amatiku isigaye yarabaye urubuga rwo gukwirakwiza amagambo adashobotse ukure mu dutsiko abashyigikiye aba abashyigikiye bariya so bari gutoba showbiz ubundi rwa rubuga rwo kwidagadura niba ngombwa ko ribiza mutuzazamo ubundi ntabwo rib yagakwiriye kuza muri ibyo bintu yaretse abantu bakidagadura neza nk'uko bidaga ariko niba ngombwa niba yagiye kuba karima ko gukoramo ibyaha tuzazamo kandi bamwe bazabigiramo ibibazo yego ariko docteur numvise utubwira ko yago yabegereye icyo gihe arega uwitwa Jihad Cyprien uzabakiriho Cyprien yego niba yarabegereye yago ntabwo mwabonaga ko ibi bintu mushobora kuba mwabishakira igaruriro kuko ndetse no bijyanye no kugenza icyaha mushobora no gukumira ko ibikorwa runaka bishobora kuba byageza mu cyaha yego iteka dutanga ubutumwa bw'uko abantu batagomba gukoresha social media nk'urubuga rwo gukoramo ibyaha ikirego yago yareze mu kwa gatatu umwaka w'2022 cyarakurikiwe kandi yaregaga individu umwe uzabakiriho Cyprien cyarakurikiranywe cyoherezwa mu bushinjacyaha kuba rero we avuga ngo ni agatsiko ako gatsiko yaza kuba yaratwegereye akarega kavuga ati aka gatsiko kamere nabi karakora ibi n'ibi n'ibi ariko hari igihe bikurikira ugasanga ni amatiku yo muri social media muri showbiz hariho abavuga ngo kuzimyana hariho abadukanya n'amagambo ngo amarozi ngo bamwe kuzimya abandi ayo ni amatiku aba muri sosiyete zose zibaho ku isi ariko icyo tuvuga nk'umwihariko nk'u Rwanda nta muntu wari ukwiriye kumva ko agomba kuba victim agaceceka niba wumva uri victime w'ikibazo runaka ariko ngo yagiye ataka ntimwamwumva gutaka ni kumwe bajya kuri social media urese ubutaka hari igihe usanga abantu bavuga ngo ntibamwumva abandi kuriya ni ugutaka twebwe sosiyete na kuriya ajyaho hari agatukana kimwe n'abandi bagenzi be kuriya niko gutaka ntabwo ariko gutaka hari igihe ubona ko ari terapi imwe byo gutwika ese ntuzi ko abahanzi bakreya beef yego bagakreya beef mbere y'uko indirimbo runaka isohoka ibyo ngibyo ni bya bindi bitagatwikwa hari n'igihe rubifata gutyo ni terme zabo hari urumva iyo ubabaye nk'ubu ngubu yaravuze ngo ngiye kurega araza arandika ikirego avuga uwarega kirakurikirana ariko kujya kuri social media erega natwe hari igihe ugira ngo ari kwikiretingira content yego kandi hariho ababikora ngo bikiretingire content kandi nibyo uzarebe koko views ziraza hanyuma hari icyo mwigeze mumenya se cyangwa mubona cyavamo icyaha muri ibyo byose birirwamo wa mugani kuri izo mbuga nkoranyambaga hanyuma mumutere intambwe muravuge muti nyaboneka mw'abantu mwe turabagira inama reka dukumire hakiri kare kuko urumva nk'ibyo byayago bigeze aho twumva ngo amagambo arimo inzangano ashobora kwangisha abandi ibyo ngibyo niyo mpamvu twahise twintervininga RIB yatangiye kwinjiramo ihamagara buri muntu ku giti cye hari abo twabwiye tubagira inama barabyemera si no muri ibi gusa bya showbiz ni mu bintu bitandukanye ari ikiganiro cyose watanga kirimo kwibasira abandi biganisha kuba ushaka gukoresha imvugo ishobora gutuma umuntu yibasira undi yibasirwa gukurura amacakubiri ingengabitekerezo ya jenoside gutukana mu ruhame ibyo byose turamwegera tukamubwira ndetse na biriya bintu byo gukwirakwiza amashusho amashusho y'urukozasoni abakoresha abana wabonye ko ariho abagenda baduka bose baregerewe baraganirizwa baratumijwe baraganirizwa bahitamo abanga rero bagakurikira inzira y'ibyaha yo kwinangira amategeko arahari arabagarura yego hari abo muragarura urugero naguhaye ni nk'abo ngabo bakurikiranywe ibyo byaha yago yego nta nubwo iperereza ryahagaze birakomeza nta muntu n'umwe yumva ko ari hejuru y'amategeko yego ya mu nshingano za RIB harimo gukurikirana icyaha yiregewe cyangwa yibwirije ese muzategereza abazaza gutanga ibirego muri aba bose yago yagiye avuga abo ba Sabe abo ba Emirene n'abandi n'aba Bruce Melody yabavuzemo muzategereza uzaza gutanga ikirego cyangwa namwe nka RIB mushobora kuvuga muti yago yibasiye abantu yatumye bangishwa abandi reka twintervininge ibyo uvuze koko hari ibyo RIB ikurikirana yibwirije cyangwa se ibiregewe
ariko ibintu byo muri showbiz akenshi birimo amafuti menshi ntabwo uko amafuti yo muri showbiz aje rib yagijyamo gusa tubirebera hafi tugakumira tukagenda dukomakoma ntabwo ibyo dukora ntibimenyekane muri social media bivuga ko ntacyo twakoze rib iri mu kazi kayo neza iri mu kazi kayo neza abagenza cyababyuka bazi cyo gukora bafite tasks zabo ibitamenyekana nkuko mvuze byo muri bitamenyekanye muri social media ntabwo bivuga ko bitakozwe ikindi ibintu byo muri social media ni ibintu biri trick harabo dukurikirana wabonye ko bari watiketse ko ari ibyaha bari gukora koko wagerayo wamuhamagara mu gatebo ya twatebyaga buriya ni kagatwiko ni nubwo twabimenye ariko twabimenye bakavuga ngo bagiye gusohora indirimbo runaka ibyo bintu byagatwiko ngo biyibutsaga abafana bahari ikishaka kugaragara hano nuko ahubwo social media cyangwa showbiz bari kwidevelopa muri mediocrity nicyo nangiye kubwira nti ibyo byagatwiko birimo kwangiza societe muzakomeza muvuge muti twabatumije batubwiye ko ari indirimbo yari igiye gusohoka reka tubireke ariko abantu turi gukonsoma ibyo bintu mu by'ukuri barimo baratwangiriza societe urumva hari aho utagomba kugira iyo kitaraba icyaha rimbo ntabwo yajyamo iyo kitaraba icyaha gusa ntiturindira ko kiba icyaha iyo biganisha kuba byaba icyaha aho ngaho nibo tugira inama tukavuga ati nurenga uriya murongo uraba wuguye mu mategeko kandi araguhana aho rero sosiyete nyine ubwo ngubwo abantu baba bakeneye kwigishwa nibyo baba bakeneye kwigishwa bakumva ko guteza imbere mediocrity ibintu by'amafuti si cyo sosiyete nyarwanda urumva ikibazo gihari kare n'ijabo social media platform isa nk'ikibuga ni ikibuga mu by'ukuri cyaguyemo abantu b'ingeri zose abafite indero abatazifite abize media abatarize abafite ikinyabupfura kigerwa ku mashyi abo bose barimo rero ni nk'inkota social media ni nk'inkota yahawe abantu bafite izo kategori urumva nyine niho ugaragarira nyine imikoreshereze ya social media igaragaza karakta y'umuntu igaragaza indero ze igaragaza discipline ye igaragaza level ya education ye nibyo ngibyo nta bindi so ni ikibuga cyajemo abantu b'ingeri zose kandi ntabwo wavuga ngo u Rwanda ntabwo rwavuga kuko yavuga ngo freedom of speech and expression ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo ntabwo wavuga ngo ugiye gushyiramo abize n'abatarize abafite ikinyabupfura bo baba bagomba kugororwa ariko nyine hariho abantu bagenda bagakora ibintu hariya bitagize ibyaha ariko by'amafuti bya anti-values bidafite indangagaciro nyarwanda na nkeya abo ngabo bagirwa inama kuko uko indangagaciro ugenda uzitakaza niko ugenda usatira umurongo wo gukora ibyaha abo rero biciye mu biganiro nk'ibi ngibi biciye ko ubona ushobora kuganiriza umuntu ukundi tubagira inama yo kuvuga ngo mwitonde social media ntabwo ari icyumba cy'inzu yawe wumva ko wakoreramo ibyo ushaka umenye ko hari abantu bakukurikira kandi iteka umunsi uwo ari wo wose ushobora kunyerera ukaba wakubitwa inkoni n'amategeko izi ni social media ziriho rimwe na rimwe nk'abana nshobora kuba ndambitse telefone yanjye ngiye nko muri dushe akabona notification iraje akabona ubwambure bashyizeho ibi bintu tuzajya dukomeza tuvuge ngo abantu bari kwigishwa abandi turi kwangiza erega nuko mutekereza ko kwigisha biharirwa uruhande rumwe ubundi muri media wowe uri umunyamakuru wize muri media pillars za media ni izihe education information entertainment ubwo muri social media aba bantu bamwe bakoresha social media platform kwigisha kuri hehe ni ukuvuga ngo dufatanye ntabwo akazi ko kwigisha society ari akazi ka RIB ka minisiteri runaka ni akazi mwebwe mubifite no mu nshingano ya mbere education kwigisha no kwidagadura n'abantu information kubamenyesha amakuru rero ukagirana responsibility kuri society nk'umunyamakuru wababaza ati muhagaze mu nshingano zanyu neza wansubiza gute wabaza media iba iri
regulated cyangwa itari regulated biriya bita ngo citizen journalism na professional journalism wababaza ko ufite igikoresho cya media wowe uhagaze mu nshingano zawe neza wababaza mbere yuko ba shifting your blame ku rwego runaka basubiza ngutse twebwe nka RIB mu nshingano zidufite ziri muri pillars eshatu ya mbere gukumira ibyaha ya kabiri detection ariyo gutahura ibyaha ya gatatu investigation ariyo kugenza ibyaha gukumira niho hazamo education kandi gukumira ntabwo hakumira kuko hakoreshejwe education kwigisha gusa no mu buryo no gufunga tuba dukumira so kwigisha rero ni imwe component ariko nka media iyo ifite nk'inkingi yitwa education kwigisha kuvuga ngo rero muhagarare neza ikibazo kirimo rero nuko nababandi bayize usanga barafashe side bari muri twadutsiko kamwe gashyigikira bibumosa kandi gashyigikira biburyo noneho ugasanga batangiye noneho muri za platform bafite nabo bari gukoresha bakwirakwiza ya mafuti yavuzwe na kanaka turabihanangiza ko ibyo byari posting amafuti yago yavuze amafuti kanaka yavuze ari Godfather ari jihad ibyo byari posting ni icyaha ukwacyo kuba umuntu yabishyize ahagaragara ni icyaha kimwe kuba wongeye na wamufashe kubikwirakwiza ni ikindi cyaha rero icyo mbabwira ndagina umuntu wese uzi ko yari postinze cyangwa yakwirakwije amafuti yavuzwe na yago amafoto y'urukoza soni ndabasaba ko mubisiba mubisibe kuko ikiza gukurikiraho murakibona Dr. Ayo magambo soreje arumvikanisha ko RIB noneho ibi bintu urwego yabifatagaho wa mugani bigiye ku rundi rwego yego urwego tubifataho ni urwego rwo gukumira no guhana icyaha uti mureke kuri postinga mubaza kubona ibikurikira birumvikanisha ko ari urundi rwego bigiye impamvu mbivuga neke abo bari postinga nabazura kaboze nukongera petroli mu muriro niwo usanga banyirabayaza ikibazo gisa nk'ikibagiranye bakagira noneho abantu babibonyemo gucreatinga content babibonyemo views content babibonyemo uburyo bwo kongera kunguka ngo niba ukeneye insanga DM niba ngo ubikeneye insanga DM mbigushe oya usibye nibyo ngibyo hariho abavuga ngo bagakora ikiganiro ngo kuri yago jihad na ugasanga noneho bari gusubira muri ya magambo bari kongera kuri playinga ese babuze izindi content cyangwa ni ya ariko nyine mu isi ya showbiz akariho niko kavugwa ntabwo ari byo nibo bagashyiraho kavugwa nabande nibo bakavuga nyine nibo bagashyiraho ngo kavugwe ejo ukongera ukabona undi yashyizeho ikindi kiganiro same maze kibabaza nabize media nabize media bari professional twabonaga ko ari abantu bahagaze neza muri media nabo bari muri uwo mutego ngo barasesengura sesenguzi rwose ni ngombwa gusesengura ariko hari rero umuntu buriya hari ikintu gitangaza muri bya biganiro tujya tugira dutumiramo abanyamakuru mu biganiro bitandukanye nigeze kugira uwo maza ntase buriya kubera iki mwahisemo kujya mucuruza amatiku ibintu bimeze nkuriya ibiganiro birimo bikurura urwikekwe bituma abantu bashyamirana n'abandi kuki icyambabaje ni wa munyamakuru nabonaga ko uri professional nawe ufite uko yiyumva muri society ufite abamukurikira ngo doctor ngo burya amatiku niyacuruza ndamureba numva birambabaje ndavugane se ubwo nawe koko ishuri wagiyeho warigiriyeho iki amatiku niyacuruza urumva ukuntu ashaka gufata showbiz mu Rwanda cyangwa se entertainment ni ukuvuga ngo hari abantu bakeneye nabo kumva ko ari part ya society ibyo bakora byanze bikunze nabo bizabagiraho ingaruka nibyo tugeraho ingaruka bizagira ingaruka ku bana babo ntabwo bari outside ya society barimo bakorera bavuga ko bakorera birantangaza buriya bamwe nk'iyo batashye abana babo ibyo bababaza
nkabari abapostinga ari amafoto buriya batashya abana bababaze ibiki ko babyumva ko babibona so abantu rero rwose bumve ko ibyo ukorera muri societe byanze bikunze bizakugiraho ingaruka indirectly cyangwa direct cyane cyane iyo umuntu muri societe bareberaho ibi birakorwa rero nabo abantu bafite icyo basobanuye muri societe mu muryango nyarwanda bashobora gufatwa nk'icyitegererezo ari abo wa mugani bafite n'abana cyangwa se tureberaho ntimubona ko birimo birangiza hazaza hii societe dufite cyangwa murabona byararangiye ntagaruriro oya igarurira hari kuko uzarenga umurongo bazajya hanwa ibyo ngibyo rwose ni ihame ntawe tuzajenjekera ikindi nuko ntabwo bikwiye kumva ko niba ufite abantu benshi ufite uburenganzira bwo kuvugiraho ibyo ushaka burya ntubu nabayobora nubwo umva ngo ni ba followers bose bajya aho bagatangira akavuga ngo bantu banje babita babo ariko wareba nka buriya societe nyarwanda ikiza cyayo irakura hari igihe kizagera bari abantu bavuga amafuti bakazajya babona unfollow kuko uko societe ikura irakura igaragara idashaka kumva ariya amafuti irakura ishaka kumva ibintu bizima ishaka kumva ibiganiro bizima byubaka uko rero societe ikura igenda itera imbere hari igihe abangaba bazisanga nta kintu ntawe ukibumva ni ukuvuga ngo kuvuga ko igariro rirahari minisiteri zibishinzwe ibigo bibishinzwe inzego zibishinzwe zose nzi neza ko ziri mu nshingano zazo neza ibi barabikurikira ni nk'uko mu minsi ishize muri iki gihe hiharaje na ba bantu nyine usanga bajyaho bakavuga ibintu hariya ngo ni ubuhamya yego twaje kumenya ko babaha amafaranga bakajyaho bakabeshya ugasanga atanze ubuhamya bw'amafuti butabayeho yagize ate akenshi usanga bisenya umuryango nyarwanda aho kubaka abo rero nabo tubabwira ko mu by'ukuri ntabwo ari byo hari abo batangira gukurikirana urumva ujya kubona ukabona umuntu agiye hariya ngo ngiye ngo papa yatangiye kundongora mfite imyaka 9 ugategereza ikiganiro kikamara nk'amasaha abiri hari ababivuga wakurikirana ngo ni ibyaha niho twamenye ko bahawe amafaranga icyo gihe rero turabwira abantu ko bagomba kwitonda ibyo bakora bishobora kubaganisha ku byaha ikindi ntabwo urumva ni kwa kumenyereza societe mediocrity turababwira ko kubeshya dusesengura byose mu murongo w'amakuru iwacu iwanyu mu ntara mu turere kugera mu mirenge mu karere no hanze yako impumeko y'iwacu samuel 51 twumvaga umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB